Muraho, muraho! Muraho neza? Duherukana kera cyane, ariko uyu munsi ngira ngo turimara agahinda. Mbanze mbashimire rero, nubwo duherukana kera, aho duherukanira umugambi wari nk'uyu nguyu. Twarahuye, dukora akazi, turakanoza, ubu twongeye kuza hano ngo dusuzume aho tuvuye n'aho tugeze. Ariko reka mpere ku mateka abantu bakwiye guheraho. U Rwanda rwacu, amateka yarwo, aho tuvuye, amagana n'ibihumbi. Ejo bundi u Rwanda ntabwo rwari heza, ndetse mu byavuzwe cyangwa no mu ndirimbo zimwe birabivuga. Ariko nk'u Rwanda ndetse cyangwa n'ibindi bihugu, ntabwo ari ko abantu babaho uko twabayeho, si ko abantu babaho. Cyane cyane mu myaka itari kera, mirongo 67, u Rwanda rwabayeho nabi. Mbere yaho birumvikana twari aho isi nayo yari iri, ntabwo twari kuba turenze kuri byinshi. Ariko kandi ejo bundi urebye imyaka 30 tumaze, aho u Rwanda rwavuye, rwari ruri mu myaka 30 usubiye inyuma, byasobanuraga amateka mabi igihugu cyacu cyabayemo. Ari mu bukoroni, ari nyuma y'ubukoroni, imyaka 30 usubiza inyuma amaso, byagaragaje byose bikubiye hamwe ubuzima bubi. Politiki rero y'uyu munsi, ndetse uno munsi turi hano twatangiye igikorwa cyo kwiyamamaza, cyo kuzatorwa, kuzatora. Iyo bikorwa mu mitwe y'abantu, mu mitima y'abantu, haba harimo politiki yo gushaka guhindura u Rwanda, ubuzima bwarwo, ubuzima bw'abarutuye, kugira ngo birusheho kuba byiza, bibe nk'iby'ahandi cyangwa binarenge. Iki gikorwa rero ntabwo ari icy'uyu munsi gusa, ntabwo ari icy'ejo cyangwa itariki 15, ni igikorwa gikubiyemo ayo mateka,
n'ubushake bwo kuyahindura. Niyo politiki ya FPR. FPR tuvuga n'ayo mateka n'ubushake bwo kuyahindura. Niyo politiki, niyo FPR, niyo twebwe turi hano, mwebwe nanjye n'abandi. FPR mu magambo make kandi mwarabivuze, FPR ni ubudasa. Ni ubudasa, ni ubudasa muri ayo mateka navuze, ni ubudasa mu buryo bw'ibigomba guhinduka. Ariko ikibazo gihari ni ukuvuga ngo ariko bihindurwa nande? Bihinduka bite? Bihindurwa namwe, mwebwe. Bihindurwa namwe. Muri politiki nziza niko bihinduka. Hari ubumwe, hari demokarasi, hari n'iterambere. Demokarasi rero abantu bajya bayigiraho kutayumva kimwe cyangwa kutayumva neza, ariko twe dufite uko tuyumva, dushingiraho n'ibikorwa bya buriya budasa by'ibigomba guhinduka mu buzima bwacu twese nk'Abanyarwanda. Demokarasi ivuze guhitamo ikikubereye, icyo ushaka. Ukagira n'ubwisanzure muri uko guhitamo. Ntabwo demokarasi uhitirwamo, ntawe uguhitiramo, ni wowe wihitiramo. Niko bikumvikana hano, nako bikwiye kumvikana n'ahandi, ndetse naho byitwa ngo birakomoka. Aho bikomoka ntawe ubahitiramo. N'impamvu rero nabwo batafite uburenganzira bwo guhitiramo abandi. Kandi kwa guhitamo, uko guhitamo kuva kuri bwa budasa bw'igihugu, ubw'abantu, ndetse ubu turavuga ubw'u Rwanda. Abandi nabo bafite ibisukundi. Ibyo bakora ntabwo njye mbifitemo ijambo, simbifitemo n'uruhare, nta nubwo mbishaka, birabareba. Ariko hano muri u Rwanda birakureba, birandeba. Rero sinavuga bihagije
reka mpere ibyo kubabera umuyobozi ndabigarukaho. Icyambere nibwira ko namwe ariko mubyumva kuri ibyo maze kuvuga, ariko kugira ngo hari icyiza kiruta kuba umunyarwanda. Ubwo nanone ndavuga jyewe ibindeba, kubindeba nta kuba mwiza, nta kintu cyiza nko kuba umunyarwanda. Noneho by'akarusho rero, nta cyiza nko kubabera umuyobozi. Impamvu mbivuga ntyo ni uko kubabera umuyobozi biroroha. Mufasha uwo mwahaye inshingano yo kuba umuyobozi wanyu kuzuza inshingano nk'uko tubigenza. Ikigoranye tukagifatanya tukagikemura. Ndetse ibibagoye byinshi kandi kenshi mukabyihanganira, mukabyumva, mugaheraho twese hamwe dushakisha umuti w'ibigomba gukemuka. Rero kuba ndi hano mbasaba ngo tuzatore neza itariki 15 z'ukwezi gutaha. Urabizi muri uko gutora no gutorwa nta kazi kenshi mbifitemo. N'ubu niyo mpamvu mu kuza hano byari ukubashimira gusa, ntabwo byari ukubasaba amajwi. N'ubundi simwe mwabishyizemo. None se mwabinshyiramo mukabintamo? Kandi nabwo mubintayemo mufite ukundi mubigenza, njya nta mpaka. Akazi kose mwanshinze mu myaka ishize nagerageje uko bishoboka ndagakora, muramfasha.
ibitaragenze neza ubwo namwe mubifitemo uruhare. Nk'uko mufite uruhare mu byagenze neza. Rero ntabwo mwashimirwa ibyiza gusa ngo ngewe mparirwe ibi bitaragenze neza byishyure. Byose turabisangiye, sibyo? Uyu munsi rero ni ugukomeza kumvikana ko n'ibiri imbere byiza kurusha nabyo tubisangiye. Rwose ndabivuga mbashimira ku buryo bukwiriye kumvikana. Abanyarwanda, urebye ya mateka navuze aho tuvuye, umuntu akabona uko twayanyuzemo n'aho tugeze, ntabwo washidikanya kuvuga ko bwa budasa ari bwo koko pe. Bwa budasa burahari bw'Abanyarwanda, erega aho tuvuye ni kure. Niyo mpamvu ibi bindi byose mwumva hirya no hino bisakuza. Ibyo ni wowe ubivuze, ntabwo ari njye. Ariko nanjye nzaba mpari, tuzaba turi kumwe. Naho rwose tuzafatanya. Naho urebye aho tuvuye n'aha tugeze, mwe mubona hari icyo abantu bagitinya koko? Hari icyatubaho kirenze icyatubayeho? Niyo mpamvu rero niyo mpamvu abo batifuriza u Rwanda neza bashatse bacisha make. Mpereye ku izina, amazina amwe mujya mwita mu Kinyarwanda, mujya mwita abantu muzi, hari izina ryitwa, hari izina Iyamuremye, muramuzi? None se muri abo
harimo iyaturemye oya aha icyo ngicyo nacyo cyo naryo ni izina nk'iryo rero mu mazina y'ikinyarwanda harimo menshi atuvugira ibintu neza Sibomana iyaturemye ni iyindi ntabwo ari bo ubwo rero ariko ubwo twateraniye hano twaje muri iki gikorwa turimo muri ibi bihe bitangiye uyu munsi biri imbere bijyanye n'amatora ku nzego zitandukanye iz'abadepite ndetse harimo noneho n'urwego uyobora igihugu perezida ibyo byose tubikore tuzi ngo nitwe tubyikorera nitwe byageraho ingaruka imwe cyangwa iyindi ariko ni uburyo bwo kongera gusinya urabizi hari ubwo abantu bagera igihe ugasubiza amaso inyuma ukongera ugasinyira icyo wari warasinyiye bivuze ngo wongeye bundi bushya gushyira imbaraga mu byo wakoraga aya matora tugiye kujyamo ni igihugu ni abanyagihugu ni abanyarwanda bose bongera gusinyira kuvuga ngo uko dushaka kuyoborwa ni uku uko dushaka kubaho ni uku ariko icyo binavuze ni ukuvuga ngo tugomba gukora ibishoboka dusanzwe dukora ndetse kurushaho bitujyana mu nzira y'amajyambere tugatana n'ubukene sibyo hari uwatugejejeho ubuhamya atubwira aho yavuye atubwira aho ageze iriya ni inzira nziza rwose kandi turamushimira ko we ku giti cye yashyizemo imbaraga ze agakoresha n'ubumenyi yagiye yiyungura uko yagiye abigenza turifuza ngo buri munyarwanda wese iyo nzira abe ayirimo tuyifatanijemo ari abanyarwanda ari inzego za leta n'abo tuyobora tukabifatanyamo tukumva ko buri munyarwanda afite iyo nzira uko agenda yiteza imbere niko n'igihugu gitera imbere nibyo tuvuga niyo majyambere tuvuga ntawe dusiga inyuma ntawe dushaka gusiga inyuma ntawe dushaka ko asigara inyuma politike rero muduhamagarira muri FPR mu buyobozi bwayo mu buyobozi bw'igihugu niyo yo guteza buri munyarwanda imbere hatagize usigara inyuma naho muri ibyo byose ndandambara iyaturinze twese mu byo tuvuyemo izaturinda n'imbere aho tujya ariko nibwira ko
Imana irinda neza abirinda nabo, ihera kuri twe ikabonaho ihera idufasha kubaho uko dushaka. Ubwo rero icyo nsubiramo ni ukuvuga ngo dukore ibishoboka byose, ibi by'amatora nibimara kurangira dusubire muri ya nzira yo gukorana neza, yo kubona u Rwanda nk'igihugu kimwe, abagituye bamwe, hanyuma iby'amajyambere rero byo biza byiruka, birihuta. Ndumva nta kindi nakongera kuri ibyo, kubashimira ndetse no kubabwira ko nishimye cyane kongera kubana namwe. Hanyuma ari Musanze, mwavuze ko isigaye iri hafi irakabakaba umujyi wa Kigali. Turifuza ko imijyi yose, uturere twose tw'u Rwanda ari uko tumera, twose turifuza ko ari iyo nzira, kandi biragaragara nk'aho iyo nzira biyirimo cyangwa bizashoboka bidatinze. Urakoze cyane. Hanyuma rero nzi ko abenshi bamaze amasaha menshi cyane hano, mwazindutse mwaje ndetse mu gicuku. Rwose nagira ngo mbashimire uko kwihangana, ariko mbashimire n'intego dufite hamwe. Igikorwa cy'amatora cyo kiroroshye, ariko ibizakurikira nyuma y'amatora bikomeze bidutere imbaraga. Sinshaka gukomeza ngo mbirize hano, nanone ndabashimira. Mugire umunsi mwiza n'ibihe byiza biri imbere. Reka ngira akantu nongeraho. Twese abenshi turi FPR, RPF, ariko nagira ngo ntabwo narangiza ntashimiye. Hari abandi banyarwanda bo mu yindi mitwe ya politiki, mu zindi nzego batari muri FPR, bagira uruhare runini cyane kudufasha gukomeza neza iyi nzira turimo yo kubaka politiki y'igihugu, yo kubaka ubukungu bw'igihugu, umutekano w'igihugu, mbese igihugu muri rusange. Mubampera amashyi.
ndetse n'abandi bari mu yindi mitwe tudakorana kimwe n'iyo nari mvuze, duhiganirwa uyu mwanya wo kuyobora, nabo rwose nagira ngo mubashimire kuko nabo bubaka igihugu, ntabwo nabo barashaka kugerageza kandi ni byiza. Nabo mujye mubafata nk'abanyarwanda dukwiye gukorana nabo mu mucyo, mu mutekano n'ibindi. Murakoze cyane cyane cyane. Monsieur Baguise